Leka tubashimire mwe mwese mudahwema kubana na Isango Star Update mukomeze mugira amahoro n'amahirwe. Amakuru tumaze kumenya nuko hari inkuru zishyushye kandi nshyashya ziri kuvugwa muri Kiyovu Sport. Leka tuvugane n'umunyamakuru wacu Gakunzi Blaise niwe waruhatubereye atubwire uko bimeze. Gakunzi Blaise uraho? Natwe tumeze neza cyane, turashima Imana akazi kameze neza, urebye turahumeka amahoro, turahumeka neza cyane. Ayo makuru ameze gute amaze kutugeraho yuko muri Kiyovu Sport habayemo impinduka ndetse habayemo icyo twakwita breaking news? Yes, ni byinshi byagiye bivugwa ni muri press conference imaze kuba aka kanya, ni aho Kiyovu Sport yari igiye gusinya n'amasezerano y'ubufatanye cyane cyane ajyanye n'ubuvuzi n'uburyo bwo kwita ku bakinnyi muri rusange ku bijyanye n'ubuvuzi. Akaba muri rusange bamaze gusinya n'amasezerano na farumasi yitwa Kifaruma, ariko ikubiyemo byinshi bigiye bitandukanye. Ni mu gihe cy'umwaka umwe bagiye kuba bakorana n'iyi farumasi yitwa Kifaruma, cyane cyane irimo ibintu bijyanye n'amavuta, kubaha ibijyanye by'abakinnyi bavunitse ibikoresho bigiye bitandukanye, ubuvuzi, imiti. Ni mu gihe kigera ku mwaka wose bamaze kuba basinyana amasezerano umwaka bagiye kugirana ubufatanye na farumasi yitwa Kifaruma. Muri rusange bagiye batangaza byinshi inyungu ku mpande zombi, haba kuri Kifaruma aho bavuze yuko muri rusange ibigiye bagiye gufatanya na Kiyovu mu buryo bwo kwamamaza. Bavuga ko bari basanzwe ubusanzwe bakorana na cycling cyangwa se mu magari, bakaba ku ikubitiro bashatse gukorana na Kiyovu Sport mu buryo nabo bamenyekanisha ibikorwa byabo muri rusange, bagafatanya ikipe ya Kiyovu Sport mu buryo bwo kwamamaza. Naho ku ruhande rw'ikipe ya Kiyovu Sport umuyobozi wayo Juvenal Mvukiye nawe akaba yavuze ko ni byiza cyane, hari amafaranga menshi batakazaga mu bijyanye n'ubuvuzi, asaga miliyoni zisaga icumi zagendaga mu buvuzi. Aho ngaho yaduhaga urugero rw'uwesezo yashize, bavuga yuko muri rusange bamaze gutakazamo agera miliyoni icumi zose zagiye mu buvuzi. Anavuga yuko muri rusange ashimira ubuyobozi bwa Kifaruma uburyo bari gukorana nka ekipe muri rusange, ndetse anasobanura yuko muri ubwo buryo bw'imikoranire bagiye kuzajya nabo babaha ibijyanye n'imiti, kubavurira abakinnyi muri rusange. Byose bireba ikintu cyose kijyanye n'ubuvuzi bizajya bireba iyo kampani yitwa Kifaruma, niyo igiye kujya ibaha ibyo bikoresho byose n'amavuta n'amasabune. Ni byinshi cyane, ni produ nyinshi cyane za Kifaruma irimo ama product agiye, akaba ari uko nguko Gakunzi ku mpande zombi. Gusa hari n'andi makuru menshi yagiye adutangariza muri ino minsi nyuma y'aho birukanye umutoza mukuru Karekezi Olivier. Aho niho hari byinshi byagiye bivugwa ibijyanye n'amarozi muri ino kipe ya Kiyovu Sport, ibijyanye na nyuma y'umusaruro yari amaze gutanga, bagafata icyemezo cyo kumwirukana. Nyuma y'ibyo Karekezi yari yatangaje yuko haba hari ikibazo cy'umwuka mubi hagati y'ikipe muri rusange n'abakinnyi, no kutumvikana ndetse na perezida w'ikipe ko yivanga mu bijyanye na tactique cyangwa se mu byo umutoza yateguye. Ibyo byose tukaba yatubwiye yuko akigeze avangira umutoza icyo yamukoreye, yamuguriye abakinnyi, yamuhitiyemo, yamusabye byose arabimukorera. Yego. Ndetse muri rusange anavuga ko icyo yamubajije ku mukino wari bamaze gutsindwamo n'ikipe ya Rutsiro ibitego bibiri kuri kimwe, yamubasabye raporo nk'uko n'undi wese yamusaba raporo, amubwira ati ni iki cyabuze kugira ngo dutsindwe n'ikipe itatugusha ubushobozi, dutsindwe n'ikipe itari ku rwego rumwe na Rutsiro. Byose nibyo ngo yaba yaramubajije. Ahanini ati ntabwo yigeze yivanga muri ibyo ngibyo, ati ndetse na nyuma yaho Karekezi Olivier bageze muri kampu biba ngombwa yuko muri rusange yica amabwiriza ajyanye no kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya Covid, basanga muri cyane cyane ahatoroka umwiherero bari barimo, ndetse no kuva ngo mu mwiherero byaragoranye cyane kuko byasabye ko Karekezi Olivier asimbuka igipangu. Ibyo byose ni iby'umuyobozi yagiye adutangariza. Yego. Wenda abantu baraza kubikurikira cyane mu biganiro byacu bya siporo. Yego. Ndetse anavuga ko ahanini muri rusange ibyo byose ari byo byatumye nabo bafata icyemezo cyo kurekura umutoza mukuru. Anadutangariza ko kugeza ubu ni breaking news mu ikipe ya Kiyovu Sport usanzwe abantu benshi bari bari kubishidikanya, wese ni Mike Mutebi watozaga ikipe ya KCCA igiye kuza muri Kiyovu Sport, ni Etienne Ndayiragije wahoze utoza ikipe ya Taifa Stars yo muri Tanzania, kuri ubu ngubu rero akaba
muri rusange ari Etienne Ndayiragije niwe mutoza kugeza ubu ngubu w'ikipe Kiyovu Sport mu gihe cy'amezi abiri ari imbere ariko agomba kuzongererwa bitewe n'umusaruro azatanga muri ano mezi abiri shampiyona igiye gukinwa muri rusange akaba kuri ubu ngubu yanatubwiye yuko umutoza ku munsi w'ejo rwose ku mukino Kiyovu Sport izaba yakiriyemo ikipe ya Rayon Sport bagomba kuzaba n'ubundi umutoza agomba kuzaba ari aho ngaho akurikirana kimwe akurikirana ikipe muri rusange uburyo ikina byose umutoza ku munsi w'ejo rwose Etienne Ndayiragije kugeza ubu ngubu yamaze kugera mu Rwanda ku munsi w'ejo agomba kuba akina n'ikipe ubwo Kiyovu Sport izaba iri gukina n'ikipe ya Rayon Sport agomba kuba ari muri stade muri rusange ari n'ibyo azafasha abatoza kugeza gusa indi nkuru ikomeye cyane nayo breaking news abantu batari bamenye nuko kugeza ubu Papa wa Samson rutahizamu w'ikipe ya Kiyovu Sport ndetse wanabaye top scorer nk'umukinnyi watsinze ibitego byinshi umwaka ushize nyuma yo kugurwa n'ikipe ya Kiyovu Sport n'ubundi kuzabafasha ubuyobozi bwa Kiyovu Sport bukaba bwafashe umwanzuro bitewe n'amakuru cyane cyane yagiye atangaza y'imbere avuga yuko muri rusange ati bibera muri kampu ya Kiyovu Sport uburyo bagaragajemo ibintu bya disipurine mu bandi bakinnyi n'iki ubuyobozi bwa Kiyovu Sport mu rwego rwo kugira ngo badahunga abanya ekipe muri rusange kuko ngo bisa nk'aho n'abakinnyi ubwabo batari kumvikana na Babu wa Samson uretse n'umutoza nyirizina ati muri rusange nyuma yo kumva ibyo Babu wa Samson yatangaje yuko ekipe ishobora kuba ijya mu marozi ngo hari abantu bafitemo hariya ngo bari mu mwiherero cyane cyane bakoresha ibyo bintu yego by'imyizerere iri aho ngaho bizereramo ibyo byose rero bakaba muri rusange bisaba ko nta muntu n'umwe uri muri kampu ya Kiyovu Sport ferwa bidafite kuri lisite ati kubera ibyo byose yagiye atangaza adafite igihamya akanagira aho ngaho agahimba ndetse bakaba banamenye yuko muri rusange hari n'amakuru avuga yuko Babu wa Samson yari amaze iminsi ari gukorana cyane n'abantu bari mu ishyamba rya Kiyovu Sport cyangwa se batishimba batifuriza ibyiza Kiyovu Sport nk'uko bagiye babidutangariza akaba ari nayo mpamvu nyamukuru bafashe icyemezo cyo guhagarika Babu wa Samson ndetse banamukura mu mwiherero wa ekipe muri rusange baramusohora ubu ngubu Babu wa Samson ntago ari mu mwiherero wa ekipe ya Kiyovu Sport kugeza ubu ngubu yamaze kuba asohorwa asohorwa muri kampu cyangwa se mu mwiherero ya Kiyovu Sport arataha muri rusange bakaba bamusezeye banamubwira yuko agomba gutanga ibisobanuro vuba by'ibyo yakoze bakumva bifatika bakamureka ariko nanone niba atanabisobanukirwa hazabaho icyo navuga ngo gusesa amasezerano nk'uko perezida w'ikipe agiye abidutangariza ngira ngo umushakamba urabyumva neza Bwana Breze kwirukana umukinnyi cyangwa guhagarika umukinnyi nk'uyu nguyu wari umuhanga wabaye icyitegererezo cyangwa wahize abandi ese ntabwo bishobora gutuma Kiyovu Sport idahagarara neza imbere ya Rayon Sport bizakina ejo yes ni birumvikana nk'umukinnyi ukomeye ni umukinnyi wabaye top scorer umwaka ushize watsinze ibitego byinshi muri shampiyona yacu hano mu Rwanda kuri ubu ngubu ni umukinnyi bazanye mu ikipe ya Kiyovu Sport abo twaye asaga miliyoni zirindwi mu gihe cy'umwaka umwe ni umukinnyi w'umuhanga ushobora no gutanga ikintu yanyo cyane kuri ekipe ni na feri ikomeye cyane ku ikipe ya Kiyovu Sport ariko kandi ku rundi ruhande bakaba mu icyo kibazo twakimubajijeho atubwira ko aho kugira ngo areke muri rusange abandi bakinnyi cyangwa se hagume umwuka mubi muri kampu ya ekipe bivuye ku mukinnyi umwe birati nicyo niyo mpamvu bafashe icyemezo muri rusange cyo kuba barekuye Babu wa Samson akava mu mwiherero w'ikipe ya Kiyovu Sport urakoze cyane none uyu mugabo Etienne urabona azagerageza gufasha ikipe ya Kiyovu Sport kugira ngo ihagarare neza muri shampiyona ni umugabo w'umuhanga cyane wanyuze mu makipe agiye atandukanye cyane cyane yanyuze mu makipe nka Azam Football Club barabyibuka cyane ubwo yazaga hano mu Rwanda baza no kuba muri rusange agera finali y'igikombe cya CECAFA Kagame Cup yabereye hano mu Rwanda y'amaclub icyo gihe niwe wari watozaga iyo ekipe Azam aza no kuva muri Azam yitwaye neza cyane aza gutoza ikipe y'igihugu ya Tanzania Taifa Stars niyo yatozaga ejo bundi muri cyane abantu baramukurikiye cyane niwe wari ufitiye ekipe mu nshingano ikipe ya Taifa Stars y'igihugu ya Tanzania niwe wayitozaga
n'umugabo cyane cyane umenyereye kureba impano z'abakiri batoya. Nikintu azwiho cyane by'umwihariko ni ukubana neza n'abakinnyi muri rusange, anazwiho cyane gutanga umusaruro mu bijyanye n'imikino ya knockout. Ni umutoza mwiza cyane mu mikino ijyanye cyane cyane muri tournoi, mu cyo nakita mu irushanwa ry'amatourna. Ni umwe mu bagabo bazi gukina iyo mikino cyane, akaba ari nayo mpamvu nyamukuru bafashe icyemezo cyo kumukinisha ano mezi abiri n'ubundi shampiyona igiye gukinwamo n'ubundi mu buryo bwa tournoi. Bareba umusaruro we bagakora evaluation muri rusange, bakareba niba bakomezanya bitewe n'umusaruro azaba yatanze muri rusange. Nibyo namuvuga ko gusa ntawe ubishidikanya ko ni umutoza mwiza cyane. Urakoze cyane Blaise, reka tugushimire. Urakoze cyane mushaka mpamuri. Yeah, Isango Star.